gushora imari muri Afrika hose mu bantu bose baringani abakene tubigisha uko bagura imigabane mu isoko ry'imigabane haba mu gihugu imbere mu murwa mukuru u Rwanda rwa umurwa mukuru wa Afrika noneho dushobore no gushinga noneho inzego zishobora kufasha abantu bara abakene rwose bagendaga n'amaguru no kuvuga vewiti na hama made in Rwanda yabo bose bashobore nabo kukoroherezwa transport abantu bashora imari mu buryo bw'ibinyabiziga bose nta vanguri rya riryo ryose icyo nicyo twuzanye cyitwa demokarasi yihuse ni dushora imari muri Afrika hose kandi bose bashinga bakene n'abakire atari by'abakire gusa ibyo bizaba ari demokarasi yihuse koko.